Yes, bimeze bite nanone tudatinze mbibutsa bantu banje ndabasabye mwambabari mukore subscribe noneho kandi uramutse ushatse no kudukurikira ku zindi mbuga nkoranyambaga yaba Facebook cyangwa se Instagram biroroshye ni Samuel mwijuru uzagenda wandike mu gutyo Samuel mwijuru ntabwo ari kuzimu bana wasigaye twitwikire hakuno sans uyu munsi bimeze bite urabaryana inganje akurya ngiyo dore mu mirima ni nyanya ni ntoryi ni imboga murima w'imboga uko bakaryamye hakuno uko bakaryamye ko bakaryamye gasake arimo ararota dore inzozi urabe inzozi z'ubugome avika mugenzi we mu maso ukapfa we mwana mugenzi wanga ari kumwe na mugenzi wanga kidamage uko bakaryamye uyu nguyu arimo ararota bari ku mazi basutse bari ku mazi ku mucanga ku beach dore koga akose wikanda abantu bameze kuriya babaho babaho jinga iniki nabye kigenzi cyangwa kidamage akangutse mugingo ari aroga aroga ni nk'ifi afite inyogo ye dore inyogo dore inyogo dore inyogo sasa dore mu nzozi arimo arabona n'ahantu ku mazi asa neza cyane amazi asa nk'urwagwa arimo aroga dore inyogo jinga nuko arasaze mazi mu mazi yinjira mazi mu mazi dore inyogo kandi bibaho hari igihe umuntu arota ari ku nyogo ngo yadanye dore igokacwa dore nge arimo aroga nk'ifi aroga nk'ifi koga kigira urushyi rumwe ibyo biraba birarangira umunsi ukurikiye muri karitsiye yako nanga dore ibirenge aratambika isuramba iki tambikana mugenzi we Gasake na Kidamage nubwo bahora bashwana ariko nyine n'umundi nabavandi murabizi hakuno muri karitsi inyuma y'ibyabaye by'urushyi n'inyogo muri karitsi nazanga kwa murokore muri butike kwa murokore noneho ntacyo umva sha ukora hano hejuru iriya tumanurire bolo tugende irangije murakora nangahe gato capati rimwe yebaba we muramubonye umugabo capati yimiro rimwe capati yebaba we capati yimiro rimwe hejuru murokore biramucanga kazungu yashinze iduka arangije kandi capati yimira rimwe ntahekenya agasoko oya hejuru Kidamage arangije arongera capati rimwe ukapfa urimurandira mu mibare fati kandi ubwo ziri imbere urimurandira mu mibare wawe urandira mu mibare wawe arangije indi capati arongera afata akaji ipasa akaji kaji yagutumirira gakamurira mu kanwa wanga urimuranywera mu mibare urimuranywa gegegendagera akaji sasa ni hantu bapfa ubusa arangije yaratsimba ntago azi kugotomera ahantu ubwo yamira capati rimwe aratsimba oya ndavugirayo hejuru cyane nakusa ibiti byanyu nakuntu murokore kazungu abakiri uyu munsi hejuru arangije afata capati ashyira kuri kigenzi cye gasake ariko muri bazima arebye capati zanjye zara we nakarekareka ndarengana dudududududu mugenzi we gera hino nyinga wowe urasanga ukanyiba kandi murakore muranubwe kijijwe ni mubi urumva ingumi imwe mbona mutumbagije mugenzi ndajya gusa mu muvandi mugenzi we cyangwa kugira ngo umenye ko ingumi idasanzwe mugenzi we cyangwa muvandimwe ndajya kumusama muvandimwe baramutumbagije acaho ngo mu makaritsiye hakurya mu rutoki iyo agiye kugira nga umuvandimwe wangu iriya ni ingumi cyangwa iriya ni ingumi ni inyundo muvandi meze neza nta kintu ubaye iranga ntacyo bari
Mbega mbega ingumi. Ya nkakubwira ati dukorera ga subscribe utu video twiza nk'utu turahari kane ni twinshi wewe cyangwa ujye ukeneye nibindi bisobanuro no kutwandikira koresha imbuga nkoranyambaga zacu Samuel mwijuru.